Uyu mugabo tugiye kuvugaho uyu munsi ise yitabye Imana afite imyaka 6 gusa y'amavuko. Yagaritse amashuri afite imyaka 16 gusa. Ku myaka 17 yaramaze kubura akazi inshuro zirenga enye. Ku myaka 18 uyu mugabo yashatse umugore. Hagati y'imyaka 18 na 22 yakoraga akazi k'ubushoferi. Gusa nabwo ntibyagenze neza kuko baje kumwirukanamo. Aza gukora amanyanga beshya imyaka yinjira mu gisirikari, ariko nyuma nabwo baza kumwirukana. Yashatse kwinjira mu ishuri ry'amategeko nabyo biranga. Yakoze mu kigo cy'ubwishingizi nabwo biranga. Myaka 25 umugore yabonye ko umugabo ahora n'inyatsi, aramuta arigendera ajyana n'umwana. Aravuga ati sinshoboye kubana n'umugabo w'inyatsi. Umuntu ibintu byose agerageza biranga, umuntu tuzakomezanya gute? Ibyombo bari batunze mu rugo nibyo umugabo yahereyeho ashinga kantine. Ibyo yabigerageje igihe ariko nabyo biza kwanga. Nyuma yakoze iyo bwabaga ashaka gusubira n'umwana nabyo biranga. Ibyo byose yanyuzemo yabonye byanze birangira agiye gukora muri za restaurant za leta. Hafi 2/3 by'ubuzima bwe yakoreye leta mu ma restaurant yabo. Agize imyaka 65 yagiye mu kiruhuko cy'izabukuru. Nyuma y'igihe gito agiye mu zabukuru leta yamuhaye amadolari 105 nk'amafaranga ya pansiyo. Akimara kuyafata yaratembereye yicarira ahantu munsi y'igiti ari gutekereza ubuzima bwose yanyuzemo. Arangije aribwira mu mutima ati ntabwo nakwiyahura kuko ibyo nagerageje bikanga ni byinshi, nshobora no kugerageza kwiyahura nabyo bikanga. Yakomeje kuzunguza ubwonko asanga ikintu kimwe cyonyine atagerageje mu bushabitsi ni uguteka. Kandi yarabizi kuva akiri muto, yarazi guteka. Urumva akimara gupfusha se yasigaye yita ku bavandimwe akajya batekera akabagaburira. Urumva yarazi guteka. Asanga rero mu bintu byinshi yagerageza ashaka amafaranga, ikitwa guteka ntacyo yigeze agerageza. Yafashe twa dufaranga yahawe twa pansiyo aranguramo inkoko atangira kuziteka akurikije uburyo nyirakuru yigeze kumwigisha. Izo nkoko yatangiye kujya zicuruza kuri buri rugo. Akazi wa agakomanga ati niwagura inkoko yo kurya ko ziryoshye zirimo ibanga rya nyogokuru. Abo yazihaga bose bamusabaga kuzana izindi ku munsi ukurikiyeho. Byarangiye ku myaka 88 Colonel Sanders ari umwe mu baherwe bahagaze neza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaba ari nawe washinze company ya KFC, Kentucky Fried Chicken. Uko yavutse ntiyabyemereye kugena uko azasaza. Kuvuka ukennye si ikosa ryawe, ariko gupfa ukennye ni wowe bizabarwa. Uyu mugabo yatsinzwe inshuro zitabarika, yahombye inshuro zitabarika, ariko ntiyabivamo. Ntiyigeze amanika amaboko. None uhombye rimwe ugiye kwiyahura. Uzakazi inshuro 5 none ugiye kwijugunya muri nyabarongo. Tekereza kabiri, igitonyanga gitobora ibuye atari imbaraga gikoresheje ahubwo ari uguhozaho. Uyu mugabo rero niwe tugiye kugaruka mu ijambo rya hindura ubuzima ry'uyu munsi. Sanders ubusanzwe yavutse mu mwaka w'1890. Nk'uko nabibabwiye se yitabye Imana afite imyaka 6 gusa. Ahita afata inshingano zo kwita ku bavandimwe be. Ibi byamuviremo rero guhagarika amashuri ye ku myaka 16. Atangira kujya mu bikorwa by'ubushabitsi, yahereye mu buhinzi asoreza mu guteka. Sanders yavuye kure habi agera kure heza abikesheje guhozaho. Nyuma y'imyaka myinshi y'umwaku, imyaka y'igihombero, imyaka yo gutsindwa, nyuma y'imvura izuba ryagezeho rwose rirarasa, Sanders yahindutse izina rinini cyane. Nyuma y'igihe aza kugurisha kampani ye miliyoni 2 z'amadolari y'icyo gihe, umuntu yashyizemo mu madolari y'ubu ngubu zaba ari nka miliyoni hejuru ya 15 z'amadolari y'Amerika.
na n'uyu munsi nubwo yapfuye ariko Sanders aracyari inkingi ya mwamba muri KFC ndetse n'isura ye iracyagaragara muri logo y'iyi company. Sanders rero yaje kwitaba Imana afite imyaka 90 azize indwara y'umusonga yapfuye amaze gufungura amashami 600 mu bihugu 48 bitandukanye. Muri 2013 iyi KFC yari imaze kugera ku bihugu 118, no kuvuga ari imaze gushinga amashami mu bihugu 118. Ubu ngubu byarazamutse cyane. Uyu mugabo rero ni igisobanuro cy'ijambo rigira riti nta rirarenga, nta n'igihe umuntu uwo ari we wese atarota binini. Nta muntu ukeneye ngo akubwire yego mbere y'uko yibwira. Yego ya mbere ya Sanders yayibonye afite imyaka 66 ubwo yagurishaga inkoko ya mbere bakamubwira batizana izindi, nibwo yabonye yego ya mbere. Ahandi hose yabwirwaga oya. Reka rero tugaruke ku ijambo ryahindura ubuzima ryavuzwe n'uyu mugabo. Uyu mugabo yaravuze ngo nukabivemo mbere y'imyaka 65 hari igihe ubwato bwawe buba butarahagera nk'uko nanjye nabutegereje kuri iyo myaka. Sanders yaravuze ngo abantu bize batekereza ko umuntu ari igisobanuro cy'ibyo arya, uri igisobanuro cy'ibyo urya. Yaranavuze ngo kugaburira abakene ni uguhinduka umukire, mu gihe kugaburira abakire ari uguhinduka umukene. Gaburira abakene uhinduka umukire, cyangwa ugaburira abakire uhinduka umukene. Iyo ugaburira abakene witwa umukire, wagaburira abakire ukitwa umukene. Sandazi yaravuze ngo gukora cyane nirwo rufunguzo rw'ibikomeye byose wageraho kuri iyi si. Aranavuga ngo nafashe umwanzuro wo gukora akazi kanoze nitaye ku masaha byansaba, yemwe ntitaye no ku mafaranga byansaba. Nta masaha cyangwa se umubare w'akazi cyangwa umubare w'amafaranga byari kumbuza gutanga ibyiza byari biri muri njye. Ibyo birimo nababwira ngo amafaranga akurikira akazi kanoze. Wowe kora akazi kawe neza, amafaranga azagukurikira. Nukajye mu kazi utekereza amafaranga, jya mu kazi utekereza kukanoza, kubera ko amafaranga akurikira akazi kanoze. Uyu mugabo yaravuze ngo ntekereza ko inzozi ari igitekerezo cyo gutangira ikintu runaka. Nta gihe nyacyo rero uzabona cyo gutangira ikintu runaka uretse nonaha none. Sanders ntabwo yemeraga ibijyanye n'ikiruhuko cy'izabukuru. Yaravuze ngo ndwanya ikiruhuko cy'izabukuru kuko ikintu gituma umuntu akomeza kubaho ni ukugira icyo akora. Ntabwo dusaza kuko dukora, ahubwo turushaho gusaza iyo duhagaritse gukora. Niba umuntu abora vuba kuruta uko asaza, nta mpamvu y'ikiruhuko cy'izabukuru. Ntabwo dusaza kuko dukora, ahubwo turushaho gusaza iyo duhagaritse gukora. Ikintu gituma umuntu akomeza kubaho ni ukugira icyo akora. Niyo mpamvu Sanders yarwanyaga ikiruhuko cy'izabukuru. Sanders yigeze kwiyemera aravuga ngo abantu basindishwa n'uburyohe bw'inkoko zanjye. Yari amaze kugafata ngo abantu iyo bariye inkoko zanjye barasinda. Yaranavuze ngo naje gusanga ikintu kimwe nashoboraga gukora ari uguteka, ahubwo nabimenye ninze. Ariko kuba narabimenye ninze ntibyambujije gukabya izo nzozi. Iyo ugize Imana umenya icyo ushoboye gukora ukiri mutoya, ukagitangira ukiri muto. Uyu mugabo yaravuze ngo mu buzima bwanjye nagize amategeko abiri gusa, kora ibishoboka byose kandi ubikore uko ushoboye kose. Ayo niyo mategeko abiri uyu mugabo yagendeye. Kora ibishoboka byose kandi ubikore uko ushoboye kose. Yaranavuze ngo umuntu agomba kwibuka ko gutsindwa kose bishobora kuba ibuye fatizo riganisha ku bintu byiza. Aranavuga ngo abantu bameze nk'ibikoresho bikoreshwa mu buhinzi. Isuka ishaje niyo ihinga vuba kurusha isuka nshyashya. Abantu rero ngo tumeze nk'ibikoresho byo mu buhinzi. Ibikoresho bishaje ni byo bikora akazi neza
kurusha ibikoresho bishya. Yaranavuze mu inzira yoroshye iteka iritabirwa cyane kandi ikaba ngufi, mu gihe inzira igoye yitabirwa n'abake kandi ikaba ndende. Gusuka urushinge rw'isaha rw'ikaraga, ya nzira yoroshye igenda irushaho gukomera, mu gihe ya nzira igoye irushaho koroha. Sanders yaravuze ngo inzira igoye niyo yubaka urufatiro rukomeye rwo kugera ku ntsinzi. Aranavuga ngo nta mpamvu yo kuba umuntu ukize cyane mu irimbi n'ushobora gukora ubucuruzi ubwo ari bwo bwose mu irimbi. Ikuzimu na mirimo na n'imigambi bihaba. Niba hari ibyo ukora bikora ugihumeka, ntukirindirize. Bya bindi tujya tuvuga ngo ikuzimu niyo hantu hari imishinga myinshi myiza itarabashije kubyazwa umusaruro. Abantu benshi barinda bapfana imishinga ngo bategereje igihe nyacyo. Nta gihe nyacyo uzabona kiruta none. Ikuzimu na mirimo na n'imigambi bihaba. Niba ari ibyo utangira, niba ari ibyo uvuga, niba ari ibyo ukora, bikore nonaha. Sanders yaravuze ngo umwihariko wawe nta giciro ugira. Aranavuga ngo ugomba gukunda ibyo ukora niba ushaka kugera ku ntsinzi. Gusa bisaba gukora ikintu cyiza kugira ngo ubashe kugikunda. Sanders yaravuze ngo ubutunzi ni kimwe n'ibyishimo. Byombi nibijya bigerwaho iyo bishakishijwe mu buryo butaziguye. Buri gihe biza nk'umusaruro wo gutanga serivisi y'ingirakamaro. Ubutunzi ni nk'ibyishimo. Ntabwo bijya bigerwaho iyo bishakishijwe mu buryo butaziguye. Buri gihe biza nk'umusaruro wo gutanga serivisi y'ingirakamaro. Mu magambo yose Sanders yavuze rekanya soreze kuri aya ngaya. Uyu mugabo yaravuze ngo ibintu ni bitatu bizakugeza ku cyo ushaka cyose. Ugira icyifuzo cyo gukora, ugira ubushake bwo gukora, no kuba inyangamugayo mu byo ukora. Icya mbere ni ibyifuzo, icyifuzo cyo gukora. Icya kabiri ni ubushake. Icya gatatu ni ubunyangamugayo. Ibyo bintu bitatu bizakugeza ku cyo wifuza cyose kuri iyi si. Colonel Sanders, ijambo ryahindura ubuzima. Iri jambo ryagucitse mu nyemerere duhurire kuri YouTube channel -TV. Genda ukore subscribe tuye tubana buri munsi mu ijambo ryahindura ubuzima. Ushobora no kunkurikira kuri Instagram nitwa Dashimu 250, Dashimu 250. Jya ukore follow tuye tubana buri munsi mu ijambo ryahindura ubuzima. No kuri Twitter nuko nitwa Dashimu 250. Ijambo ryahindura ubuzima turarigezwaho na Arimaha for Industry Limited. Aba bakora frigo ndetse na cookers bya made in Rwanda muri brand ya Florisa. Izi frigo ushobora kuzikoresha mu rugo cyangwa se muri business, ziri muri size zitandukanye. Ikindi nuko frigo za Florisa zitwara umuriro muke cyane, zikoresha kilowatt 0.18 ku munsi. Gazi kuka bafite ziri muri size zitandukanye kandi zose zikoresha gazi gusa. Nta nubwo zitwara gazi nyinshi, zikoranye rwose ikoranabuhanga rigezweho rituma gazi zamuka ari nkeya cyane. Ibikoresho byose baguha garanti y'imyaka 5. Mubasange rero muri Mick hariya harebana na Fantastic Restaurant, cyangwa se mubahamagare kuri 0 7 8 0 5 79. Aba mujye kuri website yabo ni www.arimahagroup.rw. Aba nibo tuba turi kumwe mu ijambo ryahindura ubuzima.